mugi habora iminsi barirwa ku ntoki ngo Saint Valentin ibe umunsi w'abakundanye abaririmbyi bahuriye muri Chorale Nationale Ensemble Instrument de Kigali bateguye igitaramo cy'akataraboneka cyo kwizihiza umunsi w'abakundanye usanzwe uzwi nk'umunsi wizihizwaho mutagatifu Valentin Saint Valentin's Day ni igitaramo giteganyijwe kubera kuri Le Migu Hotel ku cyumweru tariki ya 12 mutarama 2023 ku isaha ya saa 12 z'umugoroba mu kiganiro igihe ari na dukesha iyi nkuru yagiranye n'umuyobozi wa Chorale National Makuta Lombardi avuga ko iki yari igitaramo cyo guhimbaza urukundo ndetse hakazaba harimo igice cy'ibibazo by'urukundo bizabazwa abakundanye bazaba bitabiriye iki gitaramo ati muri iki gitaramo tuzaririmba indirimbo zitandukanye zigaruka ku rukundo haba mu buryo bw'abihaye Imana muri iki gitaramo kandi hazaba harimo umwitozo wo gusubiza ibibazo byerekeye urukundo cyangwa imitoma bikazabazwa abazaba basohokanye n'abakunzi babo Chorale Internationale yashinzwe muri 2006 isanzwe itegura ibitaramo bitandukanye mu Rwanda harimo n'igitaramo ngaruka mwaka cinjiza abakunzi b'umuziki wayo mu bihe bya Noheli n'ubunani Chorale Internationale et Ensemble Instrument de Kigali igizwe n'abaririmbyi b'abahanga babigize umwuga baturuka mu makorali akomeye mu Rwanda ndetse n'abanyamahanga muri Werurwe 2022 umuryango Chorale Internationale et Ensemble Instrument de Kigali wegukanye igihembo mu marushanwa yahuje chorale zo muri Afrika zitabiriye iserukiramuco ry'indirimbo rya African Choral and Gospel Championship. Uyu muryango kandi wagize uruhare mu gukora indirimbo yubahiriza umuryango w'ibihugu bya Afrika y'Iburasirazuba ariyo izwi nka East African Community. Naho Apostle Glass Lubenga washinze itorero rya Frenomo Ministries International rifite icyicaro i Kampala muri Uganda yahembuye imitima ya benshi mu gitaramo cy'imbatura mugabo cyabereye muri Beka Arena ni igitaramo cyiswe Rwanda Revival Conference cyabaye ku mugoroba wo wa kane Gashyantare 2023 gihuza abakristo bavuye hirya no hino mu Rwanda no hanze yarwo iki gitaramo cyatangiye ku isaha 8 z'umugoroba cyaririmbwemo abahanzi n'amakorali atandukanye arimo True Promises Rwanda Manifest Choir Elayo Music yifashishije indirimbo zitandukanye zo kuramya no guhimbaza Imana abandi baririmbye muri iki gitaramo cy'ububyutse barimo James na Daniela bamenyerewe mu Rwanda mu muziki wo kuramya no guhimbaza Imana ndetse n'umuhanzi witwa Levisone na Kaja Zambia bamenyerewe mu muziki wo kuramya no guhimbaza Imana mu gihugu cya Uganda. Bishop Gahungu Bunini niwe wakiriye Apostle Glace Lubenga warutegerejwe na benshi atangirana indirimbo yinjiza abakristo mu mwuka wo kuramya no guhimbaza Imana. Apostle Glace Lubenga wamaze amasaha abiri abwiriza yasabye abakristo gusengera u Rwanda ababwira ko impinduka Imana yasezeranyije u Rwanda zitaraba ashimira Abanyarwanda kubwo gukunda igihugu cyabo. Ati ndashaka ngo twese turi aha muri iki cyumba dusengera u Rwanda nyuma y'iryo sengesho nzi neza ko hari ikintu cyitandukaniro kigiye kuba muri iki gihugu ku bw'icyubahiro cy'Imana numvise ko hari bamwe mu bayobozi bari hano mwarakoze kubwo gukunda igihugu cyane mu gihe yabwirizaga yasobanuye abakurikiye icyo mu byutse bivuze ababwira ko bisobanuye kuvugurura gusubira bundi bushya gusana no gusubira aho umuntu wakwiriye kuba ari yagaragaje ko ubu byutse buri mu Rwanda kandi abanyarwanda bose bakeneye gushingira ku byo Imana ikora Apostle Glace Lubenga yasabye abantu kureka gushakisha amafuta kugira ngo bagure imodokari cyangwa ngo babone uko bajya muri Amerika abashishikariza kwiga gusenga Imana by'ukuri yasoje ubutumwa bwe asengera abarwayi abasaba gufata aho baba barabakizera ibitangaza by'Imana nyuma y'isengesho ry'abarwayi bamwe muri bo bavuze ko bari barwaye indwara yo kubabara umugongo ibibyimba n'amatwi ariko bumvise bakize umwe mu batanze ubuhamya umukobwa waje amaze ukwezi arwaye ikibyimba ku ibere ry'iburyo yari yarihebye azi ko hazazamo kaseri ariko nyuma yo gusengerwa akizera yatashye yakize undi watanze ubuhamya n'umubyeyi w'imyaka 56 wari ufite ikibazo cyo kwihindukiza ndetse abaganga bakaba bari baramubwiye ko amagufwa y'umugongo we yatandukanye nawe yatashye ari muzima Manifest Flow Worship yatumye Apostle Glace Lubenga igize igice cy'umurimo w'ivugabutumwa rya Fenelo Ministries International iyoborwa na Apostle Glace Lubenga ifite icyicaro i Kampala mu gihugu cya Uganda
naho amakuru yacu yiriwa avugwa cyane mu isi y'ubukamana reka takomereza hangaha. Umushumba kiriza gatulika ku isi Papa Francis yasabye abayobozi b'iki gihugu kurekeraho ibikorwa bibe n'amaraso y'abaturage bitezwe umurindi n'ubugizi bwa nabi n'ivangura rishingiye ku moko. Papa Francis yageze muri Sudani y'Epfo ku itariki 6/2023 avuye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho yari ari mu ruzinduko rugamije gutanga ubutumwa bw'amahoro muri iki gihugu cyashigejwe n'intambara. Papa Francis waherekejwe na Musenyeri Justin Welby umuyobozi w'Abangilikani ku isi, yagaragaje ko kureka ibyo bikorwa no kwitandukanya na ruswa ari byo bizafasha iki gihugu kugera ku mahoro arambye. Sudani y'Epfo yabonye ubwigenge yiyomoye kuri Sudani muri 2011 gusa yakomeje kurangwa n'intambara z'urudaca ibyahaye urwaho ubugizi bwa nabi n'inzara ikanuma mu baturage. Papa Francis wakiriwe n'ibihumbi by'abaturage mu murwa mukuru wa Juba yasabye yinginga abayobozi kureka ibyo bikorwa ngo kuko aya magambo yaje ababwira atarayiwe ahubwo ari ya Yesu Kristo ibyakozwe ngo birahagije. Imbere y'imbaga y'abantu barimo na Perezida wa Sudani y'Epfo Salva Kiir n'abandi bayobozi bakuru b'igihugu yakomeje ati "Ntidukeneye andi maraso ameneka, intambara zigomba guhagarara ndetse n'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi byose bigahagarara." Na magambo papa yavuze mu gihe ho mbero gato yuko agera muri iki gihugu hari hamaze kwicwa abagera kuri 27 muri leta ya Central Equatoria ibarizwamo n'umurwa mukuru Juba. Ni imirwano yari yashyamiranyije aborozi n'isoresore zirwaje intwaro. Papa Francis yavuze ko iki gihugu gifite umugisha wo kugira amabuye y'agaciro, asaba ko uwo mutungo kamere wagakwiriye gusaranganywa aho kugoma mu maboko y'agatsiko ka bamwe birwaje umurindi na ruswa. Perezida Kiir wa Sudani y'Epfo nawe yavuze ko ayo mahirwe atazayapfusha ubusa, atangaza ko agiye gusubukura ibiganiro n'imbirwe yirwaje intwaro. Amakuru yacu y'ubukamana reka tuyakomereze mu gihugu cya Congo, aho Padiri Gael Julien Muluku wo muri kiriza gatulika ndetse n'abanyeshuri be batanu batawe muri yombi n'inzego z'umutekano za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo bazira kuririmba indirimbo zinenga Perezida Felix Antoine Tshisekedi muri stade ibarizwa mu murwa mukuru i Kinshasa. Amakuru dukesha EYTN News yanditse ko Padiri Maluku n'abanyeshuri be batawe muri yombi kuri ebyiri gasane 2023 ubwo umushumba wa kiriza gatulika ku isi Papa Francis yari ari mu ruzinduko muri Congo. Abo bana batanu na Padiri Maluku wo muri iki kigo gatulika cy'abihaye Imana ariyo Missionnaire Oblite de Maria Immaculee bafunzwe amasaha agera kuri 38 barekurwa ku munsi Papa Francis yagombaga gukomereza uruzinduko rwe muri Sudani y'Epfo. Padiri Muruko yafunzwe ubwo yageragezaga kurengera abo banyeshuri mu gihe batabwaga muri yombi. Ibi kandi byabaye mu gihe n'urubyiruko rurenga 80,000 rwari muri stade hamwe na papa. Icyo gihe rwavugirije induru Perezida Felix Antoine Tshisekedi rumwibutsa ko manda ye igeze ku musozo bityo akwiriye kuva ku butegetsi. Byabaye ubwo Papa Francis yatangiraga kuvuga ku bijyanye no kurwanya ruswa, urwo rubyiruko narwo rubisamira hejuru mu rurimi rw'iringara ruti "Fatishi oyo belle mandate esili", ugenekereje mu kinyarwanda bivuze ngo "Fatishi itonde, manda yawe yarangiye". Iyo ndirimbo yanumvikanye kuri televiziyo y'igihugu LTNC mu mwanya muto y'abatekinisiye bayo bayita bakuraho amajwi. Baririmbaga izo ndirimbo mu gihe Perezida Tshisekedi wagiye ku butegetsi muri 2019 manda ye izarangira mu mpera z'uyu mwaka, mu gihe amatora ateganyijwe kuwa 20 Ukuboza uyu mwaka. Amakuru yacu y'ubukamara reka tubakomereze hano mu Rwanda, aho wahoze ari Padiri niwe mushumba Focus uherutse gusezera muri diocese gatulika ya Ruhengeri abashinja uburyarya bwimbitse muri kiriza gatulika aritegura kurushinga n'umukobwa bakundanye mu itoro rya DPR. Kwa 20/2022 nibwo Padiri niwe mushumba Focus wo muri diocese gatulika ya Ruhengeri yanditse ibaruwa imenyesha Musenyeri Harorimana Vincent ko asezeye ku murimo ye yo gukomeza kuba umupadiri kubera ibyo yise uburyarya bwimbitse muri kiriziya. Mu magambo ye yari yagize ati "Igihe ngiye kumara mu Burayi cyamaye guhumeka, gushishoza, gutwitekerezaho, gusenga Imana amanywa nijoro no gusobanukirwa neza ukuri kubuzima. Mbabajwe no kubandikira mbamenyesha ko nakibashije kwiyoberanya n'uburyarya bwimbitse mu migirire yanyu." Kuri ubu amakuru dukesha ikinyamakuru Shalom Broadcasting National Gospel arahamya ko uyu mugabo uherutse gusezera muri kiriza gatulika ari kwitegura kurushinga ndetse kurenye werurwe 2023 mu itoro rya DPR Masizi riri mu murenge
murenge wa Bumbogo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Bivugwa ko uyu mugabo yakiriwe mu itoro rya DPR ndetse ko mu minsi izaza azahabwa n'inshingano akabyazwa umusaruro mu byo yize n'ibyo amaze iminsi yungutse. Dusubiye amakuru yavugwaga mu isi y'ubukamana ndabigushimiye ko wabanye muri amakuru yacu. Kora subscribe kuri Holy Dome TV dukomeze kubana nawe kuri iki biganiro byacu bigiye bitandukanye. Unabisangize abandi hirya no hino. Wakoze kuba natwe turabashimiye.